Iki ni igiki mu nteye? Iki ni igiki? Iki kijumba mu nteye kivuye he? Kivuye hano inyuma. Ninde ukinteye? Ni Devota. Ziba, oya. Musigaye muhaga, musigaye mwararenzwe ku buryo musigaye murwana mugakubitana ibiryo. Ziba! Musigaye murwana ku buryo musigaye mukubitana ibiryo, umwe agaterera ikijumba undi idegede undi iki. Musigaye muhaga ku buryo musigaye muterana ibiryo. Hingo! Yesu we, Mana we, baramwishe. Ngwino nawe. Baramwishe. Ngwino hano. Yegera gusa. Musigaye murwana ku buryo musigaye muterana ibiryo. Ndavuze ngo mwese mujye kuryama vuba, mujye, dore buranyije, mujye guhenereza vuba, nta soni, muryame. Njye ntabwo nashobora kuryama, mu nda hari kurya. Banywe iki? Mu nda hari kurya. Genda ufate ibijumba uhekenye. Genda ufate bibisi uhekenye n'ibishyimbo bibisi. Yegera gusa. Ntihakomeza kukurya, ujya kuryama hasi, ujya kurambika inda hasi nk'uko wasanzwe ubigenda. Ujya hasi we n'iki? Nongere njye mu kibadashi. Ariko mana, ariko Devo, umukobwa ungana nawe aracyajya mu bibodashi? Hari n'abakecuru basaza bakijya mu bibadashi kanzwe. Genda hambirwa, uzarinda unapfa ukibirimo.